ubundi usanga hari abantu dukunda kubona barabaje abaherwe bitangaza hirya no hino ku isi bakunze kuba baranyuze mu buzima butoroshye bagaca mu nzitane kugeza bageze aho twakwita ku gasongero gusa nanone abanyarwanda bajya bavuga ngo umugisha buryo uravukanwa ngo abimana yahaye baravukana bakanarinda bawusazana ibaze kuvukira umuryango wifashije utagize cyubaye mbega umwe bita kudasaba umujyo ubundi wakura nawe ugahura n'amahirwe ukaba umuherwe rurangiranwa kandi rwose ukiri muto cyane twabyita gusekerwa n'amahirwe n'umugisha cyangwa hari n'ababyita kunyerera mu matuga kubita umunwa mu buki umwe mu bakire ba mbere icumi kuri uyu mubumbe dutuye yabaye mu mirayirideri muri Amerika akiri muto rwose ibyo abandi bakorera imyaka n'imyaniko bakarara amajoro badasinzira bakarinda basaza batanabigezeho we yabigezeho mu kanya nk'ako guhumbya yahiriwe n'urugendo nta nzitane nyinshi yahuriyemo nazo Mark Zuckerberg niwe nkubwira niyo umurebye koko ubona akiri muto rwose kandi uko agaragara ni nako ari kuko kuri ubu afite imyaka 36 gusa y'amavuko akabaza ku rutonde rw'abaherwe ba mbere icumi kuri uyu mubumbe dutuye biteye amatsiko koko umuntu yakwibaza inzira yaciyemo kugira ngo bimuhire bene aka kageni kandi akiri muto ese urugendo rwe rw'ubuzima ni uruhe uyu munsi nashatse gukumana amatsiko yose nkakubwira ibyo waba wibaza kuri Mark Zuckerberg washinze ndetse akaba anayobora ikigo cya Facebook ntujye kure njye nitwa Abraham Uwimana Mark Elliott Zuckerberg yavutse tariki ya 14 Gicurasi mu 1984 avukira mu mujyi wa New York mu gace kitwa Dobbs Ferry ho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni umwana wa kabiri wa Edward Zuckerberg na Karen Zuckerberg mu bana bane bibarutse se umubyara Edward ni umuganga ukomeye uvura amenyo naho nyina akaba umuhanga mu mitekerereze ya muntu Zuckerberg niwe muhungu wenyine mu muryango wabo kuko avukana n'abakobwa batatu aribo Alier Donna na Randy Mark kuva akiri muto yagaragazaga ko ashishikariye cyane ibintu by'ikoranabuhanga ndetse kuri iyo myaka ye mito nabwo yatangiye kwinjira mu byo kwiga mudasobwa ubumenyi bwa mbere bw'ibanze kuri mudasobwa Mark yabwigishijwe na sumubyara igihe yari afite imyaka 12 y'amavuko muri icyo gihe byasaga naho noneho urugendo rwe rwo kubotuzi kuri ubu ngubu rutangiye mu mezi atatu gusa yize computer programming abikuye kuri sumubyara nyine icyo gihe Mark yahise akora icyitwa Zocknet akaba bwari uburyo bwo guhererekanya ubutumwa hagati ya mudasobwa ebyiri ubu buryo bwatangiye kujya bwifashishwa na se mu ivuriro rye akohererezanya ubutumwa n'ushinzwe kwakira abantu haba hari umurwayi uje akohererezwa ubutumwa ubundi agahita ajyayo uburyo kandi ni nabwo mu rugo bifashishaga mu gutumanaho bwari bukozwe na Mark w'imyaka 12 icyo gihe ibi Mark yari amaze kugeraho byari bihagije kugira ngo se umubyara atangire abone ko umuhungu we ari intwari y'akataraboneka izanye impinduka mu ikoranabuhanga ku isi sumubyara yakomeje kujya aganiriza inshuti z'iby'ubuhanga bwa Mark mu ikoranabuhanga nibwo kandi yahise amushakira umwarimu wihariye mu by'ikoranabuhanga witwa David Newman hanyuma atangira kujya amufasha mu masomo yihariye ajyanye n'iby'ikoranabuhanga Zuckerberg yajya agasurwa n'inshuti ze ubundi akabakorera imikino yo muri mudasobwa bagakina nabyo byerekanaga impano idasanzwe yari afite ubwo yari ageze mu mashuri yisumbuye Zuckerberg yakomeje kwerekana impano idasanzwe mu bya mudasobwa aho yigaga nibwo yavumbuye programu yifashishwaga mu gukina indirimbo uhereye kuri Alphabet programu yise Synapse Media Player iki gihe ibigo bitandukanye birimo na Microsoft byashatse kugigura ndetse ngo bite binaha akazi uyu mwana akirangiza kwiga ariko yarabyanze bidatinze Mark Zuckerberg yahise ajya kwiga muri indi shuri ryitwa Academy of Phillips Exeter aha muri iri shuri Mark yahize ibijyanye n'amasiyansi n'ubuvanganzo ndetse avana impamyabumenyi ishimishije muri byo nyuma gato yasabwe na sumubyara gushaka akazi ariko arabimwangira amubwira ko ashaka akazi ko gukora ibijyanye no gushyira amaprogramu muri mudasobwa ndetse no kurema izindi zitari zisanzwe mu mwaka w'2002 nyuma y'uko abonye impamyabumenyi muri Phillips Exeter Zuckerberg yasabye gukomereza amasomo ye muri kaminuza ya Harvard mu myaka ibiri gusa yari ahamaze yahise aba umuhanga wa mbere muri computer programming wa kaminuza ya Harvard ahaho yari amaze gukora icyitwa CourseMatch yari programu yafashaga abanyeshuri kwiga amasomo yabo hakurikijwe ibyo bize mu mashuri yabo yisumbuye ndetse bakayifashisha bakora amatsinda yo gusubiramo amasomo mu 2003 ubwo hari mu gihe cy'ubukonje Mark Zuckerberg yaragiyamye mu muryango w'ishuri aho muri Harvard nibwo yagize igitekerezo cyo kuba yakora icyo yise face mash yari programu yakoze yishimisha gusa
ngo bwari uburyo bwo gutuma abanyeshuri biganaga babasha gukora ibisa n'amatora. Icyo gihe yashyize amafoto y'abasore babiri ndetse n'ay'abakobwa babiri atanga urubuga ngo abandi banyeshuri batore ubabona guhiga undi mu bwiza. Ni uko icyitwa Face Match cyaje muri Harvard University. Abanyeshuri bahise batangira kuyitabira ku bwinshi, mbese itangira gukundwa cyane mu gihe gito. Nyuma y'iminsi mike cyane, ubuyobozi bwa Harvard bwahise buyihagarika burundu ngo kuko itarikurikije amabwiriza, ndetse hari n'abanyeshuri bari baratangiye kujya batanga ibirego ko amafoto yabo akoreshwa batabishaka. Icyo gihe Zuckerberg yahise ayifunga ndetse anasaba imbabazi. Mu ntangiriro z'umwaka wa 2004 Zuckerberg yatangiye umushinga we wo gukora icyitwa The Facebook, yari iri kuri website ya facebook.com. Nyuma y'iminsi itandatu CTD yahagaragara, abanyeshuri batatu baho muri Harvard bareze Zuckerberg bamushinja kuba yarababeshye ko bafatanyije mu gukora urubuga rwitwa harvardconnection.com rwari kujya ruhuza abanyeshuri bo muri Harvard, ngo mu gihe we yakoresheje ibitekerezo byabo agakora urundi rubuga ahubwo rwo guhangana n'urwo arirwo rwa The Facebook. Zuckerberg icyo gihe ubwo yari akiga mu mwaka wa kabiri yahise ava mu ishuri agana iyo kujya gukurikirana ibya Facebook. Yahise ajya mu gace ka Palo Alto muri California, ahashyira ka ofisi gato batangira bakoreramo. Nsubiye inyuma gato, igitekerezo cyo kwita Facebook sinakubwiye aho cyavuye. Igitekerezo cya Facebook cyavuye ku byabaga muri Phillips Exeter Academy, aho byari umuco ko buri mwaka hasohokaga igitabo gikubiyemo amafoto y'amasura y'abanyeshuri, abarimu ndetse n'abandi bakozi cyitwa Facebook. Facebook yatangiye ari nk'ikintu cyo muri Harvard gusa, kugeza ubwo yiyemeje kwigera mu yandi mashuri abifashijwemo na Dustin Moskovich babanaga mu cyumba. Babanje kuyohereza muri Stanford, Dartmouth, Columbia, Cornell na Yale ndetse n'andi mashuri afitanye umubano wihariye na Harvard. Mu mpeshyi bari bamaze kuyigeza ku mashuri 45 kandi ibihumbi n'ibihumbi by'abantu bayikoresha. Ubwo yari amaze kuva mu ishuri agiye kwita kuri Facebook mu mpera z'umwaka wa 2004, Facebook yari imaze kugira abayikoresha bagera kuri miliyoni. Muri 2005, kompanyi ya Axel yashoye muri Facebook agera kuri miliyoni 12 n'igice z'amadolari ya Amerika. Icyo gihe n'abayikoreshaga barushijeho kwiyongera bagera kuri miliyoni zisaga 5. Uku kuzamuka cyane kwa Facebook byatumye amakompanyi menshi akomeye arimo Yahoo, MTV Networks ndetse na Microsoft nanone bashaka kuyigura, ariko Zuckerberg yarabyanze ahubwo ashishikarira gukomeza kuyagura, kuko icyo yifuzaga ngo atari amafaranga menshi, ahubwo icyo yashakaga ngo kwari uguhuza abantu ku isi yose. Mu mwaka wa 2010 Facebook yari imaze kugira abantu bagera kuri miliyoni 500 bayihuriraho. Mu mwaka wa 2010 kandi ikinyamakuru Vanity Fair cyashyize Zuckerberg ku mwanya wa mbere mu bantu 100 bavuga ari kwijyana ku isi. Muri uwo mwaka hakozwe filimi ivuga ku buzima bwa Zuckerberg Facebook yitwa The Social Network, yasohotse tariki ya mbere Ukwakira. Zuckerberg avuga kuri iyi filimi yatangaje ko atigeze yifuza ko hari umuntu wamukoraho filimi akiri muzima. Kuri ubu abantu bakoresha Facebook ku isi yose n'abantu bagera kuri miliyari 1,600,000 zirenga. Zuckerberg kuri ubu ari ku mwanya wa 7 mu baherwe ba mbere ku isi, akaba ari we uzi imbere mu bakiri bato. Umutungo we ubarirwa muri miliyari 65 z'amadolari ya Amerika. Mu bindi wamenya kuri Zuckerberg ni uko ari umugabo wubatse, afite umugore witwa Priscilla Chan, bakaba bafitanye umwana umwe. Aba bombi batangiye gukundana muri 2003 ubwo bari bakiga muri kaminuza ya Harvard mbere y'uko Zuckerberg ayivamo. Priscilla akomoka muri Boston, akaba ari umwana w'impunzi y'umushinwa w'umunyevietnam. Priscilla kandi ari mu bantu bake ba mbere bagiye kuri Facebook, kuko yagiye ku tariki ya 5 Gashyantare 2004. Impeta yo gusaba Priscilla ko bashyingiranwa Mark yayiguze 25,000 by'amadolari ya Amerika, ni hafi 25,000,000 z'amadolari y'u Rwanda. Ubukwe bw'aba bombi bwabaye tariki ya 19 Werurwe 2012, bubera muri California, bukaba bwaratashwe n'abantu basaga 100. Zuckerberg uretse kuba ari umuherwe wakirijwe na Facebook, ntakunze kurya wenyine kuko ajya akora ibikorwa byinshi byo gufasha abatishoboye. Urugero nko muri 2010 wana Bill Gates ndetse n'umushoramari Warren Buffett basinye amasezerano ya batatu yo gutanga 1/2 cy'imitungo yabo mu gufasha abatishoboye cyane cyane mu mashuri. Ku bindi waba wibaza kuri Mark wenda ukwiye kumenya ni uko impamvu tubona Facebook ari ibara ry'ubururu ngo ni uko ari ryo bara Zuckerberg akunda. Mu baririmbyi akunda, Zuckerberg akunda Lady Gaga na Daft Punk, agakunda igitabo cyitwa Ender's Game. Amagambo arimo ubuhanga akunda ni aya Albert Einstein, aho yavuze ngo make things simple as possible but not simpler. Ugenekereje mu kigero Rwanda ni nko kuvuga ngo oroshya ibintu ariko ntubigire ibyoroshye.
mu kugira inama abantu agira ati ugomba kwiga kwiha gahunda muri iyi si yihuta uburyo bumwe bwonyine bwo gutsinda ni ugufata ingamba cyangwa se kwiha inshingano reka mushimire cyane ko wafashe umwanya wawe ugakurikirana iki kiganiro ubaye ufite igitekerezo cy'ikindi twazaga gukoreraho ubutaha watwandikira hasi muri comment ubaye kandi turakora subscribe wayikora kugira ngo utazajya ucikwa n'ibiganiro byacu tuba twaguteguriye murakoze cyane mugira amahoro y'Imana nange nitwa Abraham Uwimana